Wewe wari wabuze icyerekezo, akira ubuzima. Wewe wari wize inzira, akira ubuzima. Wowe wari warabuze umwana, akira umwana. Wewe wabonaga wari urwaye umutwe, bagiye kukubaga imitsi y'ubwonko, akira gukira. Wewe wari urwaye umugongo, akira gukira. Wari urwaye amaguru, akira gukira. Wewe wari urwaye mu nda, akira gukira. Wari ugiye kuzabagwa mu nda, akira gukira. Wowe washaka ibyangombwa, akira ibyangombwa. Ijuru rikwize. Turabaramukije inshuti bakunzi b'Ubumwe Ministries, amahoro y'Imana bane namwe kuri uno munsi, kandi dukomeje amasengesho. Nk'uko bisanzwe twongeye kwakira umukozi w'Imana Silas, umaze kumumenyera mu minsi ishize mwaramubonye, n'ubu ngubu twamwakiriye ngo agire icyo atuganiriza ku magambo meza y'Imana uko yashyizweho. Silas, mwaramutse neza? Yego, turashima Yesu ko turi bazima. Amen. Amen. Ubushize waganirije abakunzi b'Ubumwe Ministries amagambo meza, barishima, bashima ko twakugarura. Basuhuze, noneho nze kuguha umwanya dutangire bageze ijambo ry'Imana. Ndabashuje mwese mu izina rya Yesu, abankunze n'abakomeje kunyumva, ubwiza bw'Imana bubeho mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Amen. Umwanya rero ni uwawe, reka tuguhe mikoro noneho usangize abakunzi b'Ubumwe bw'Abera Ministries cy'Imana yagushyizemo. Amen. Imana iguhe umugisha Rodrigue, Imana iguhe umugisha kunyakira, Imana ikumere umugisha mwinshi. Inshuti z'umusaraba rero, inshuti nkunda, bavandimwe, ndagira ngo nongere mbamenyeshe yuko nongeye nkagaruka. Ndagarutse, kandi mu kugaruka ngarukanye ijambo ry'ubuzima. Ngarukanye ijambo ry'ubuzima, ijambo ryo kubaho, ijambo ry'ubutware. Usanga muri Yesaya 44 ku murongo waho wa 3. Haravuze ngo uwishwe n'inyota nzamusukiraho amazi, nzatembesha imigezi ku butaka bwumye, urubyaro rwawe nzarusukaho umwuka wanjye, n'abana bawe nzabaha umugisha. Mbega ibintu bikomeye kandi byiza. Ijambo riravuze ngo uwishwe n'inyota nzamusukiraho amazi, nzatembesha imigezi ku butaka bwumye, urubyaro rwawe nzaruha umugisha. Dushimiye Imana ko byose bizi. Hejuru y'ibintu biguteye ubwoba, hejuru y'ibyo wabonye waburiye icyerekezo, ngarukanye ijambo rivuga ngo Kristo afite icyo agiye kurema ku buzima bwawe. Hejuru y'abadayimoni bari baratumye ugubwa nabi, hejuru y'imbaraga zawe zaratumye ucika intege, ariko Kristo, haleluya, ndagushimye Imana. Kristo agarukanye imbaraga nyinshi ku buzima bwawe. Niyo mpamvu ijambo rivuze ngo uwishwe n'inyota nzamusukiraho amazi, nzatembesha imigezi ku butaka bwumye, urubyaro rwawe nzarusukaho umwuka wanjye, n'abana ba nzabaha umugisha. Mbega mbega ibintu, mbega ubuzima. Nzatembesha imigezi ku butaka bwumye. Ubutaka ni umubiri, ni ubuzima, ni ukubayeho. Satani yaguteje ingorane, aguteza kubura icyerekezo, aguteza kubona byanze, mu byo ukoze byose bigenda byanga. Satani aguteza akaga, nibwo butaka bwumye bw'ubuzima bwawe. Ariko aravuze ngo azatembesha wowe wishwe n'inyota, azatembesha amazi, kandi ngo azatembesha imigezi ku butaka bwumye. Ire rozama, azatembesha imigezi ku butaka bwumye. Bisobanuye ngo aho wari ubonye byanze, aho wari ubonye bikuruhije, aho wari ubonye bikugoye, Imana itembesheje imigezi ku butaka bwumye, kandi isutse umwuka wayo ku bana bawe, kandi ihaye umugisha abana bawe. Ndafashijwe n'ukuri. Imana iravuze ngo uwishwe n'inyota nzamusukiraho amazi, nzatembesha imigezi ku butaka bwumye, Urubyaro rwawe nzarusukaho umwuka wanjye, n'abana bawe nzabaha umugisha. Hejuru y'abadayimoni bahagurukiye abana bawe, hejuru y'abadayimoni bahagurukiye ibizawe, hejuru y'abadayimoni bakunanije, hejuru y'imbaraga zaguteye ubwoba, hejuru y'imbaraga waburiye icyerekezo, hari ubundi buzima, hari izindi mbaraga. Ijuru riratangaje, riravuze ngo wowe wishwe n'inyota, wowe wishwe n'inyota aho ukorera, wowe wishwe n'inyota mu rugo rwawe, wowe wishwe n'inyota mu bantu ubana nabo, abo wagiye ubwira ibizawe bagenda baguhemukira, bigenda biba ibibazo. Ariko Uwiteka wagize inyota, ubutaka bwarumye, umubiri wawe warumagaye, wowe n'intambara nyinshi utagizemo uruhare. Ariko ijuru rivuze ibintu bikomeye, riravuze ngo wowe wishwe n'inyota, nzasuka amazi ku butaka bwumye, nzatembesha imigezi ku butaka bwumye, urubyaro rwawe nzaruha umwuka wanjye. Kandi avuga ngo kandi urubyaro rwawe nzaruha umugisha. Bisobanuye ngo mu nshuti zawe, mu bagukomokaho, mu bo mubana nabo, inshuti nyanshuti, mu bana bawe, Imana itanze umugisha. Imana itanze umugisha kandi bahaye umwuka wayo kugira ngo dayimoni atazamenyera ibyawe. Ahaye umwuka w'Imana ubaye ku bana bawe, umugisha w'Imana ubaye ku bana bawe, ubaye ku bagukomokaho, ubaye ku nshuti zawe, kuko wowe wagutembeshejeho imigezi, kuko wari warishwe n'inyota. Aravuze ngo atembesha imigezi ku butaka bwumye. Nubwo wari waragize ingorane zitandukanye, ariko ubwo butaka bwumye aguhaye ubuzima, aguhaye ubutware. Erozamo shenedobe. Uwiteka hari ibintu ahinduye, ibyo wari waburiye icyerekezo, ibyo wari waburiye inzira, atembesheje imigezi ku butaka bwumye, atembesha imigezi ku butaka bwumye. Kandi akoze ikintu gikomeye, akoze ikintu gikomeye. Niyo mpamvu Dawidi yavuze ngo, yavuze ijambo rikomeye, yavuze ijambo rikomeye, arabanga Imana yacu niya. Dawidi yigeze guhura n'umuntu umwe witwa Sawuli. Sawuli ngo aramuhiga, aravuga ati ndakwica. Dawidi ngahungira Irama y'Inayoti, Irama y'Inayoti ngo ahasanga umuhanuzi w'Imana witwa Samweli, ngo bari bari mu gusenga bimbitse. Iyi Imana itembesheje imigezi ku butaka bwumye, ibyari kukwica bikwikubita imbere, bikagusaba imbabazi, bikavuga ko muzabana, bikavuga ko uzabiyobora, bikavuga ko uzagenda nabyo. Iyi Imana itembesha imigezi, n'abagukomokaho babona umugisha. Niyo mpamvu Dawidi yabwiye Salomo, aramubwira ngo ujye umenya Imana ya so, tiri wizebonesha. Hari ubuzima, hari ubuzima. Imana itembesha imigezi ku butaka bwumye, wowe wishwe n'inyota, ibiguhaye ubuzima bw'igihe cyose, n'abagukomokaho baba abo buzima, abantu bagukomokaho baba abo ubutware, kuko iba yabahaye umwuka wayo ngo ikabaha n'umugisha. Imana ishimwe. Hari ubundi buzima Imana itanze, hari umugisha Imana itanze mu byawe, hari umugisha Imana anewizebo neta rego shenewirigorevo anaminiwi. Hari umugisha Imana itanze ku buzima bwawe, hari umugisha Imana itanze, hari ubutwari Imana itanze, hari igitinyiro Imana itanze, hari ukubaha Imana itanze. Kuko ijambo riravuze ngo uwishwe n'inyota nzatembesha amazi, nzatembesha imigezi ku butaka bwumye. Kandi irongera tubwiye ngo abana bawe nzabasukaho umwuka wanjye. Imana ishimwe. Irongera iravuze ngo kandi nzabaha umugisha. Imana ishimwe, nzabaha umugisha. Hari ibizaguhiga ariko ntibizakubona, kuko umwuka w'Imana uri kuri wowe, uri ku bana bawe, kandi ibiguhagurukiye ntabwo bizakubona, kuko itembesheje umugezi ku butaka bwawe, ku butaka bwumye, aho wabonaga byabaye ingorane, Imana ikoze ibidasanzwe. Ndagira ngo nkubwire, umukiranutsi afite ubuzima bw'igihe cyose. Hejuru yo kwihana hari imbaraga z'Imana, hejuru yo kwihana hari ubutware, hejuru yo kwihana hari ibintu Imana inyeganyeza igasenya ibihome by'abadayimoni. Kubwo kwihana umukiranutsi ararinzwe, umukiranutsi ararinzwe. Shimwa Mana, shimwa Mana, shimwa Mana, umukiranutsi ararinzwe. Ndagira ngo umenyeshe yuko Yesu ntaho yagiye, akomeje akazi, akomeje akazi. Pawulo yaravuze ngo yaturokora urupfu rukomeye, ngo na n'ubu iracyaturokora. Ariko Ariko umuyaga wari ubamereye nabi, umuyaga wari ubamereye nabi, wari ugiye kubamerera nabi, ibintu byari bikomeye, ibintu byari bigiye kubabera ibindi. Ariko ngo kubw'imbaraga z'Imana, kubwo yari ari kumwe na Kristo, ngo bagirana ubumwe, bituma ijuru rimubwira ngo iri buriya bwato iriya nkuge murayijyamo iraza kumeneka, ariko ntacyo muza kuba. Hejuru y'imbaraga za Satani hari imbaraga z'Imana zirusha iza Satani. Satani ntagutera ubwoba, Yesu yaratsinze. Nani ngira ngo nkubwire ngo Satani ntagutera ubwoba, Yesu yaratsinze. Yesu atera ubwoba ibiguhiga, Yesu atera ubwoba ibyaguhagurukiye, Yesu atera ubwoba ibiguteye ubwoba, Yesu atera ubwoba. Hari ibintu ubona waburiye inzira, hari ibyo ubona waburiye icyerekezo, hari ibyo ubona waburiye uburyo. Ariko Pawulo kubwo kugirana ubumwe n'Imana, Imana iramubwira ikintu gikomeye, ijuru riramubwira, rimwitaho, rimubwira ibintu bikomeye, riramubwira ngo Pawulo, nubwo uri muri iyi nkuge abantu bazajugunyamo ibintu byabo, umuyaga witwa ruhuma uzahuha, ariko nta n'umwe uzapfa. Ndabikubwiye ubibabwire. Ngo arangira arabibabwira, aravuga ati nta muntu n'umwe uzapfa. Hari ikintu cyantangaje, ngo inkuge irameneka, ngo irameneka, ngo mu kumeneka hasigara utubabari, ngo bambukira ku tubabari. Hari inzira Imana yagusigiye. Utubabari ni akabaho, ni utubaho tw'inkuge, ngo bagiye batwambukiraho. Dushimiye Imana izi ikigusigira kizakwambutsa aho ubona utakwambuka. Ngo barambuka bagera hakurya, bagera aho bacana umuriro, ngo babone incira ngo imufashe, ngo nawe acana umuriro, ngo babone incira imufashe igikonjo. Babonye imufashe igikonjo, baravuga ngo Imana idaca urwa kibera, ubwo atapfiriye muri iriya, ubwo atapfiriye muri kiriya kirwa cyitwa Merita, ubwo atagipfiriyemo, iyi nshira ntayicika. Hari ubuzima, hari ubuzima. Uwishwe n'inyota nzamusukira amazi, nzatembesha imigezi ku butaka bwumye, nzasuka umwuka wanjye ku bana bawe, nzaha umugisha abana bawe. Pawulo ngo baravuga ati ubwo atishwe n'iriya nyanja ntabwo inzoka yicira, ariko kubwo afitanye ubumwe n'ijuru, kuko afitanye gahunda n'ijuru, uko afitanye iyo yavuganye nayo akomezanya kubana nayo, iyo yavuganye nayo iyamurinze inyanja imurinda n'incira, ngo ayikunkumurira mu muriro, arayikunkumura ngo igwamo. Ngo babibonye baravuga ati wa muntu koko ni Imana imuzi, ngo bituma bamuhamagara ngo ajye gusengera sebukwe wa Simoni, nyirabukwe wa Simoni, ngo ajye kumusengera, ngo yari yarwaye malariya. Dushimiye Imana izi ikigomba gukora mu byicaro ubamo, mu byubahiro byawe ubamo, uko uhagaze nuko wicaye, uko ugenda nuko ukora, ufitanye ubumwe n'Imana. Mwifurije kongera kugirana gahunda nijoro, mwifurije kongera gutindana nijoro. Ndagira ngo nkubwire ngo kugira ngo wakirize imbaraga, kugira ngo wakirize imbaraga nuko wongera guhindukira. Niyo mpamvu ijambo twasomye ryavuze ngo uwishwe n'inyota nzamusukiraho amazi, kandi nzatembesha imigezi ku butaka bwumye, kandi urubyaro rwawe nzarusukaho umwuka wanjye, kandi abana bawe nzabaha umugisha. Imana ishimwe. Hari ubuzima Imana itanze, hari igitinyiro Imana itanze. Ibyo byose bikubiye mu ijambo ryitwa ubuzima bw'igihe kirekire, mu ijambo ryitwa ubuzima bw'igihe kirekire. Hari igihe Satani yigira uko ashaka, Satani yigira uko ashaka, akarwanya abera, agahagurukira abera, akabarwanya ku manywa n'ijoro, atazi ko hari ubuzima Imana yabateguriye. Witinya, wikuka umutima, wikwiheba, Yesu aracyahari kandi ashoboye byose. Muri mwe yaravuze ngo reka gutinya ibiza kubaho, Imana izakurinda, Imana irakurinda, iminsi yose mu nzira ucamo iraguhaza amahoro, Imana irakurinda, Imana irakurinda, Imana irakurinda, iminsi yose mu nzira ucamo iraguhaza amahoro, Imana rawe sirigo, Imana irakurinda, reka gutinya ibiguhagurukiye, Imana irakurinda, reka gutinya ingabo za Satani, Imana irakurinda, aho wicaye, aho ukorera, aho utuye ubona bikuyobeye, Imana irakurinda, Imana irakurinda, iminsi yose mu nzira ucamo iraguhaza amahoro, Imana irakurinda, Niryo rya jambo nari kukubwira ngo Imana ijya imenya ko ubutaka bwumye, Imana ijya imenya ko ufite ibibazo, Imana ijya imenya ko ufite agahinda, Imana ijya imenya ko byakuyobeye, Imana ijya imenya ko byagucanze, Imana ijya imenya ko wabuze icyerekezo, Imana ijya imenya ko wabuze inzira aho yari iri, ariko ijuru riguteguriye indi nzira. Niyo mpamvu umuririmbyi aririmbye aravuze ngo Imana izakurinda ku manywa na nijoro, izakurinda imvura nigwa, izakurinda izuba rivuye, izakurinda byagucanze, iraguhetse mu mugongo. Razo beshere wiga iriwi siriwi mone tayago sirigore monema ritaya. Ibintu birahindutse, Imana izakurinda ibikurwanya bizabe byinshi, ariko Imana izakurinda ibikuhiga bizabe byinshi, ariko Imana izakurinda ibigutebwa bizabe byinshi, ariko Imana izakurinda. Iturinda idorana natwe, iturinda igendana natwe, iturinda yicarana natwe, iturinda ikorana natwe. Ibikomeye igirinda bera ngo abayizera ntacyo bazaba. Abayizera bafite ubuzima, abayizera bafite ubutware, abayizera bafite kubaho. Ndagira ngo utangarize, hari ubundi buzima Imana itanze, hari ubundi butware Imana itanze, hari ikindi gitenyero Imana itanze. Niyo mpamvu Yobu yavuze ngo haracyari ibyiringiro, nibwo igiti cyatemwa cyakongera kigashibuka, nubwo arabesobesha, nubwo ibiguhiga byahaguruka, ariko hari ubuzima ijuru ritanga, hari ubutware ijuru ritanga. Ijuru rivuganye n'ibintu bikomeye, riravuga ngo ibyari byaraguhagurukiye, byari byaragutesha agaciro, Imana ishinze ibere ry'ubutsinzi, iragutsindishirije. Witinya mama, witinya papa, witinya murumuna wanjye, mukuru wanjye, witinya mushiki wanjye, witinya. Yesu ari kumwe nawe, agufitiye byose. Hari izindi mbaraga, hari ubundi butware, hari ikindi gitinyiro, hari ubundi bushobozi. Nkubise imbaraga zawe zose zikurwanya mu mbaraga z'umwuka. Igitinyiro cy'Imana kibe kuri wowe, uburinzi bw'Imana bube kuri wowe, kuresha guturutse ku Uwiteka bibe kuri wowe. Uwiteka kurwanirire ibyo wabonaga bigucana, Imana ibicangure. Mwatuyeho ubutware n'ubushobozi n'igitinyiro biturutse kuri Kristo Yesu. Nari nimukubwira ngo Yesu aracyakora kandi akomeje akazi ko kukurinda. Turagushimiye Mana, tugushimiye ko ushoboye byose. Kristo afite akazi ko kukurinda ibyaguhize, ibyaguhagurukiye ntacyo bizagutwara. Dore Yesu yaravuze ngo akunda abamukunda, kandi ngo abamushakana umwete bazamubona. Hejuru y'ibyo byose wagiye ucamo, hejuru y'ibyo byose nkuzana ijambo rivuga ngo wowe wishwe n'inyota witinya, azagusukira amazi kandi azatembesha imigezi ku butaka bwumye. Aravuze ngo kandi abana bawe azabaha umugisha. Avuze ikindi gikomeye, aravuze ngo kandi azabaha n'umwuka wawe. Imana ishimwe, hari ubuzima Imana itanze bw'igihe kirekire. Akira ubuzima bw'igihe kirekire. Hari ibyari bya aniwisere bone tayakiriwi jebone sanawa before eda, ubuzima bw'igihe kirekire. Ndabwiye ngo wowe urwaye akira ubuzima, wewe wari wabuze icyerekezo akira ubuzima, wewe wari wizinzira akira ubuzima, wewe wari warabuze umwana akira umwana, wewe wabonaga wari urwaye umutwe bagiye kukubaga imitsi y'ubwonko akira gukira, wewe wari urwaye umugongo akira gukira, wewe wari urwaye amaguru akira gukira, wewe wari urwaye mu nda akira gukira, urugiye kuzabagwa mu nda akira gukira, wowe washaka ibyangombwa akira ibyangombwa. Ijuru rikwizeho, rikoze ibidasanzwe kuri wowe. Hari ubundi buzima Imana itanze. Turashimiye Yesu ko akoze ibikomeye, turashimiye Umwami ko akoze ibikomeye. Imana ibampere umugisha, Imana ibandindire, Uwiteka akomeze kubahagararaho. Reka dusenge. Mana, turagushimiye kuri Umwami mwiza, uri Imana itabeshya, uri Imana yo kwizerwa no kwiringirwa, kandi ibyo ugiye gukora tuzagushima ko ugiye komeza gukora. Buri muntu wese umugirire neza, umusukira amazi ku butaka bwumye, utembesha imigezi, maze ubundi hasigaye agubwe, abana be bagubwe neza, abamukomokaho bagubwe neza, mu izina ryawe Yesu Kristo. Turabigushimiye ko byose ujye ubikora mu kwiyubahisha, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, amen. Imana ibahe umugisha, turabakunda cyane, turabakunda cyane.